GENZ Muyoboke. Mu mateka yawe ntabwo wari waranigeze mu bitekerezo byo kuvuga uti nuwamubona anacanga byo ntabwo byakubayeho? Njyewe Muyoboke uretse kumwumva ngo ni umumanager w'imiziki singiye kukubeshya sinarinzi ko we wabonye ukuntu byagenze yabwiye bita Leandre wo kuri TV10 mbere na mbere yuko ndiri indimbo ya Bruce Melody ngenda mukunda man ndamukunda ni umusani wo kureberaho ni umusani muri kimwe cyose muri detail yose y'umuziki Bruce Melody umugize role model ntago wabuhombye Wanna look at you baby kidogo Katerina, yeah. So wherever you see she's my you love her, I deserve her, yeah. Let me say hallelujah. Ubanza ribwijuru rya nyumva, yeah. Reka mbivugira imihanda, ntawamenya nejo banda. Yo, what's up my beautiful people? The name comes Sod. Ini Sample TV show nkuko mubizi ni show after show. Uko turi kumwe ahanga turi kumwe n'icyamamare avuye gutwika hano none aho muki. Big man, what's up? A fresh bad man. Uko bye? Ewa neza man. Banza wala amafaranga fresh kandi. Reka mufashe kubona. Urabona uyu nguyu ni umuhanzi wacu. Rero kuva bamuna mu cyizere cyuko mfite ubwoba bwo hirya iriya baka bayifunze. Dosabaye manager ryari ubu. Ko se umuhanzi wacu. Turaba manager batatu. Abo mu Rwanda, abo muri Kenya. Nuwo muri Amerika. So rero urumva rero man umuhanzi arakomeye brand neta twara amafaranga. Umuganiza ngiye mbara. Bubara. Remedy imeze bite? Fresh bad. Umeze fresh? Ewa neza cyane. Ewa ya. Man ufite ibyishimo cyazi. Ntabwo bufite bro. Ngiye nashatse kurira nicyo nabonye cya byadanje. Nashatse kurira man. Ngiye nka Depenis. Man, nyine najyaga museka ariko ntabwo nzongera. Ejo naganira n'abarambira mu ahantu yari agiye gufata certificate. Arambwira ngo ibyishimo birandenze ariko ngo buriya ngo Depenis yamarira. Man, ndika nkubwiza ukuri man. Nkuko ntago nababeshye nababwije ukuri man n'ubwa mbere ngiye nari ngiye imbere ya audience ngana kuriyo. Ariko birantunguye nibaje niba ari je man biranyobera fo. Uzamuka kuri stage umva first of all amafaranga yacu ntago yuzuye. Kuduhanga araburaho bibiri. Kurenga bitatu kuri 30. None subwo ngubwo amafaranga arimo kuba bro ibihumbi ijana bigezemo. None amafaranga ari nanyemereye ubu ngubu ugize amahirwe. Ubwo amafaranga birandenga. Bro ibi ni byo ubona man. Gusa bimpaye icyizere cyuko man nyuma yejo ya bimpaye icyizere ko buri kimwe gishoboka man. Ntabwo abantu bagucaka intege. Oya man icyo nabwira nuko umunsi ubumwe man nanjye nta kiraba kugeza ubu ngubu nta kiraba ariko ibyo mbonye mbashije kubona man ngiye I appreciate nukuri kw'Imana ngiye birantunguye ntago nari mbizi ko ari giye wamera kuri witeze bari abafana bro ntago nari mbyiteze nzi ko ngenda nkaririmba bisanzwe nkivuga nyine ngo bambone ariko man maybe man kiriya iryo tangiriro ryanjye ryo kuba nataramira abantu bangana kuriya ntago nari nzi ko mfite impano ngiye ingana yashimisha abantu kuriya. Remedy uri umwe mu bahanzi bakizamuka ndabyibuka ko ze hiti indirimbo ya Papa Cyangwa ndakeka nta munyarwanda itakoze mu matwi indirimbo ya Papa Cyangwa yitwa Keza. Uri bamwe mu masani bakizamuka niye banga uri gukoresha ku buryo uri gutitiza abantu imbaga nyamwinshi ngana gutya abantu bagaguruka kuguhiza amafaranga. Icyambere no gukunda ibintu gukunda ibintu nkumva ko nanjye bishoboka. Hari ikintu babatumirwa bari batumiye bavuze ngo ibihame by'Imana bavuze ngo mbere na mbere kumva ufite impano we kunda ibintu no we ibindi bizizana ibyo kugutunga n'ibindi bizaza nyuma. Nje ntago kwitari ikimani ya 11 nari nzi ko nabandi imbere y'abari abantu nukuri kw'Imana nanjye byantunguye sinjye kubeshya n'ubu byandenze ndikumva nabuze uko mbivuga bro. Nawe urabizi man ndabizi no kuri kwigiza nkana bro nanjye ubu byanyobeye man ndimo mfite n'amagambo make man kubona banje bira bintu bimenyere kuri Bruce Melody amatara mu birere man menya hari abantu benshi narushije ngiye nagiye mutaramo byinshi ariko hari abantu nyine nishimiwe bidasanzwe man kabisa. Wasujwe na GENZ Muyoboke. Mu mateka yawe ntabwo wari waranigeze mu bitekerezo byo kuvuga uti
nuwamubona anacanga ibyo ntabwo byakubayeho. njyewe Muyoboke uretse kumwumva ngo ni umumanager w'imiziki singiye kukubeshya sinarinzi ko we wabonye ukuntu byagenze yabwiye uwo bita Leandre wo kuri TV10 aramubwira ngo mubwira reba hano njye ndi kuri stage Leandre ni undebye ndi imbere agira gutya avuga ngo suzu no muntu Muyoboke Imana ni ya jambo Muyoboke yakongoreye nabonaga yanjye warambwiye ngo nyuma y'ahangaha turabonana maybe simbizi niba ari nubwo tutabonana njyewe nubwo tutabonana ariko umuntu nka Muyoboke uzi industry uzi imiziki uzi kumva impano akavuga kiriya kintu akifuza kubonana nanjye ni ibintu bikomeye man ni ibintu biremereye na cyane ahubwo wayifata utaramutse akubwiye ngo uze muri rebo ya kumanaginga nayifata gute man uretse nyine man hari ibyishimo ubundi hari ibyishimo bingana n'amarira man hari ibyishimo bingana n'amarira niko man nje ntago nabivuga man bwanjye sinzi naba nibonye ku nzozi zanjye kuko nta muntu utakwifuza kujya muri lebo ya Muyoboke urumva nyine byanyongerera imbaraga man ni ibintu ni byinshi avuze Muyoboke mu ruhando rw'umuziki wanaririmbye indirimbo ya Bruce Melody Katerina abantu barasa bro nk'ubu ugize nk'amahirwe ukabona aka video kageze kuri Bruce Melody uri kuririmba indirimbo ye akaguhamagara ati Remedy Kongwe bite byawe sasa uko wapi dushaka ngiye guhura nawe dushaka guhura nawe mbere na mbere yuko ndirimba indirimbo ya Bruce Melody ngenda mukunda man ndamukunda ni umusani wo kureberaho ni umusani muri kimwe cyose muri detail yose y'umuziki Bruce Melody mugize role model ntago wabuhombye kuko arakora cyane niba ari umuhangazi no kuririmba azi ibintu byose man Bruce Melody ni umuntu wa danger man wo kuba man nje nanifuza no guhura nawe first of all nje nubwo ndahura nawe ariko nta hantu ndabona opportunity yo kuririmba ngo sindirimba indirimbo ya Bruce Melody abenshi barabizi abo nabo twakoranye kuva kera ku mashuri barabizi kabisa audience riri hano yaraye abantu benshi uravuze uti n'ubwa mbere nje ndirimbye muri audience y'abantu bangana gutya ku nshuro ya mbere bakwakiriye neza cyane ndakeka na rutu video nafashe ndagenda nyuzamo mu kiganiro twereka abanyarwanda ukuntu byari bimeze n'ubwa mbere uperforminze kuri audience y'abantu bangana gutya uranabatitije man baremeye uriyumva ute right now man babarira simvuga ibintu byinshi ariko nkigera imbere yabo ngiye ubwanjye kuko abantu sinzi ijanisha nashyiraho cyangwa se ngo mvuge ngo bangana gutya ariko aba bantu biragoye kuba utaratamira audience nibura na classe zingahe ngo tujya kwa abantu bangana gutya bari muri GENZ ariko nditunguye nanjye bwanjye ngezaho no kuririmba birananira sinzi niba wabibonye ngiye mbura n'amagambo mvuga mine nabuze amagambo mvuga mbura ibyo ndirimba kuko nabonaga gihe ntisanzwe byanyeretse ishusho man ya njyewe wo mu myaka iri imbere itari myinshi kandi nimba mbasha kuba nashimisha abantu bangana gutya right now bishatse kuvuga ngo man umwaka uri imbere nzaba nkora ibintu bingana gute man hamwe n'Imana ndizera ko nzakora ibintu bya dandi man hano mpavanye icyizere gikomeye man kidasanzwe man nyine sinzi uburyo navuga iri joro man ku bwanjye ndabwira Imana nti man akantu k'ikisi ndetse ko guraga fanta men ndiguraga fanta mufungo wowe wabonetse nago nabasha kugereranya ariko ni menshi ku bwanjye niyo yabijya igiceri cy'ijana yishyura rende man nubwo igiceri cy'ijana ngiye ku bwanjye man it's enough kabisa ndashima Imana kabisa kuko kubona umuntu uvana ibiganza by'akabirambura akaguhereza man ni ibintu by'agaciro man ibintu by'agaciro aba yakwapreciate aba yakunze ibintu ukora kabisa bino bintu ukoze management yawe cyangwa se abo tuvuga ko bari kukurebera mu muziki kuri no munsi bari kukureba birabahiye shusho niba batari banabibona babone ko bakomeje bagashyiraho imbaraga Remedy yabo ndi muntu bitari ibanga niba nabo babona man nanjye nari mfite amatsiko yo kuba nabereka ko iki kintu kindimo cyabaye rero nibindi bizaza ndanabashimira cyane kuko nibo batumye ndi imbere hariya man I appreciate kabisa
bagukorera byose bangore oya no byose ni Imana bro byose ni Imana ariko bamfasha uko bashoboye man Remedy wenda ari umuntu ushobora kuvuga uti wagiye kuri stage ni ibintu byakugwiririye ukubita abantu ku bintu by'impanuka ndashaka noneho kuri kamera right now udukubitira akantu ewana kaba kariya ka Bruce Melody kaba kandi ariko kanyureho abantu bibone kabisa Gawana look at you baby kidogo Katerina yeah so wherever you see she's man you love her I deserve her yeah let me say hallelujah ubanza ari bw'ijuru rya nyumva yeah reka mbivugira imihanda ntawamenya nejo banda let me say hallelujah nubwo waba umwuka wa nyuma nzi ko ni nyuma ya zero yabikora maze nanjye nkifunga let me say hallelujah Remedy yeah okay fresh sana abantu bari kubirira neza cyane yuko atari ibintu byakugwiririye man ni ibintu ni impano yawe ewana ndagira ngo noneho nkubaza ikibazo kimwe ubwiye ngo mushobora kuza kuvugana mushobora kuza kuvugana nyuma noneho mu gihe mutaravugana kuri wowe akubwiye ngo ugira ikintu nsaba wamusaba iki Muyoboke none hambwiye ngo ngira ikintu musaba nk'umunyemano wavuga ati njye nakwikundiye ko hari ikintu kimwe unsaba wamusaba iki ndumva ikirenze ari ukuntega amatwi man aka friendship kuko n'umuntu wa danger inama ze byabirenze nama gusa bro inama zawe zirenze za Muyoboke imana abandi ari mara managing akabeza amafaranga bagakora imiziki no navuze akantu gatoya navuze ngo kuntega amatwi umuntu ukunda impano nka Muyoboke kandi uzi impano ntabwo yagutega amatwi gusa byanga byakunda nyine yanagushyigikira kuko iyo umuntu impamvu tutamenyekana nuko abantu bataradutega amatwi ubonye opportunity mbonye yo kwiyerekana hari umusaruro uvuyemo Muyoboke rero namusaba kuntega amatwi no kunkurikirana buri munsi akangira inama yo gukora ibindi byose nta kibazo kabisa bro nicyo ishiye abanyarwanda none wenda ubonye opportunity y'ahantu hamwe wenda ntabwo tuzi future ushobora no kuzanabona n'ahandi henshi nicyo ishiye abanyarwanda icyo mishiye abanyarwanda ni isoko y'impano ni umusaruro mu mpano yanjye nicyo nababwira ni umusaruro mu mpano yanjye ni ukomeza kubaha ibintu byiza nk'ibyo babonye hariya icyo nababashishikariza ahubwo ni ukomeza kuntega amatwi nk'icyo navuze kunkurikirana naho ubundi ibintu imiziki ni myinshi ndashoboye kandi ndanashobotse nicyo nababwira hamwe nabo nta kintu ntakora bro none ngiye ikintu ngukundira nsanzwe mu buzima busanzwe narakuze uri umuntu ukunda imana gusenga kabisa ibintu byawe bizaba first of all no gusenga kabisa so noneho mu gusoza ndagira ngo ugire none ikintu ubwira abanyarwanda bagukurikiye n'abafans bawe ufite muri rusange icyo nababwira ikintu wabwira abafans bawe n'abanyarwanda muri rusange icyo nababwira ni ukomeza gukunda umuziki nyarwanda kuwushyigikira kuko ufite aho wagera kutirengagiza impano ndetse no kuziha ahead uko bashoboye ubundi umuziki nyarwanda industry y'umuziki wo mu Rwanda izagera kuri bro big up on yourself ni fresh sana kabisa murakoze cyane uneho taguhawe nabirenze ubuzima bwiza buje ntanabufeta zizanye n'umufungo nyine agasosi nanjye karimo ibirungo gerebe ndiho kwa ngofero kirembe dani mbe kurira mu giseso abanambwira mu kikoze ngo ni imezwe inyuma nk'ikote sifuza bambuza ubudoze gusa cyadore n'abamuri impande mwana ubuzima bwanjye kukimbura mu bicuya ariko mwanga nkaburara icyo bituma ntanirwaye mwana ubuzima bwanjye kukimbura mu bicuya nuko wamuka w'imana ese ko ni nyuma ya zeru yabikora maze nanjye mwifunga Let me say hallelujah, no one go without it, oh yeah. Let me say hallelujah. Look at you, look at you, let me say hallelujah. I'm gonna give you license, but the city, get in your mind, when you come from the door. Let it easy, because the sin from me, the time the rushing, no. So wherever you are,
ni indirimbo yanjye, ni story, ni life story.